nta byera ngo de. Uyu mugani cyangwa se iri jambo rikomoka ku mwami Cyilima Rujugira rwa Mazimpaka amaze gupfusha umugore we Kalira yakundaga cyane ahinga mu mwaka w'1700. Uwo mugore Kalira ngo yari mwiza cyane kuruta abagore n'abakobwa bari icyo gihe, ariko akaba wo muri rubanda rugufi. Se yari umwega w'umuhenda akitwa Banyaga ba Gahenda, yari mu rwego rw'abakene. Kalira rero amaze kuba inkumi arasabwa nanone asabwa muri rubanda rugufi. Hashize iminsi arashyingirwa, umuhungu wamurongoye yari yarapfushije nyina. Amaze kurongora na Sarapfa asigara n'umugore we na murumuna we bakurikirana. Nuko Kalira arakundwa cyane. Bukeye umugabo we abwira murumuna we ati, ndagira ngo ngusabire nawe urongore, ejo tutazamara inka ntaragushyingira nkaba ngize nabi ari njye wasigaye mu mwanya w'ababyeyi bacu. Murumuna we aramuhakanira ati, dufite inka nkeya cyane kandi dufite umugore utadukwiye. Nimara kurongora tuzagabana turiya duka, mukeba we tumukamire. Izo Kalira yari yihariye bazikamane, bizatume anywa umuzago ananuke, maze abantu bajye baducaho umugani ngo twabonye umugore tunanirwa kumutunga, ndetse n'ibirimba bamudutwara kuko tumukenesheje. Ati ku bwanjye reka dutunge Kalira tumukamire inka zacu zose, nizimara kugwira uzabone kunshakira tubone no kugabana. Baremeranwa batyo. Nuko bibaho. Hashize igihe gito Rujugira ajya guhiga, amugaruka anyura mu karere Kalira yashyingiwemo. Ageze hafi y'urugo rwabo aruhukira mu biti by'iminyinya byari inyuma y'umuharuro. Ubwo umugabo wa Kalira no murumuna we bari bashokeye inka zabo. Rujugira ahageze amaze gusonza, impamba ye yari yashize. Abwira umusore umutwaje itabi yari kumutekerera. Uwo muhungu ageze mu rugo Kalira arimo asanga inyana zavuye mu biraro zikina mu rugo. Kalira yageragezaga kuzisubizamo bikamunanira. Uko yafataga imwe akayishyira mu kiraro agakinga, yakongera gushukashuka indi ayisangisha iya mbere, yakingura yabanje mu kiraro ikisohokera. Zikomeza kumurushya zityo. Umugaragu wa Rujugira bibonye aramufasha, bazishyira mu biraro, bazipfundikira ubwatsi. Barangije Kalira amubaza aho aturutse, namubwira ko ari kumwe n'umwana w'umwami witwa Rujugira, akaba aje kumutekerera itabi. Kalira ati, ngwino mbanze nguhembe uko wamfashije umurimo wari wananiye. Amujyana mu nzu amuha amata. Amaze kunywa ashyira Rujugira itabi. Rujugira amubajije icyamutindije, undi ati cyanindije iyo ari we wakibonye kuko nakibonye ntiwarijyaga kugisiga. Rujugira ati, se wabonye ikintu ki? Amutekereza ukuntu yabonye umukobwa mwiza cyane kandi w'umunyangeso nziza, mbese aramumuratira binonosoye. Rujugira agira amatsiko, amutera koroherwa. Asubizayo uwo muhungu ngo ajye kumuvunyishiriza. Aragenda abwira Kalira ati, Rujugira ngo aragusaba ko yakugama izuba. Ndati, genda umubwireza ryugame. Rujugira aragenda. Kalira amubonye arahaguruka bararamukanya. Ariko Rujugira ajya inyuma y'inzugi aho bari bashyize intebe aricara. Kalira nawe yicara imbere y'inzugi mu kirambi. Baganira batarorana. Rujugira yicwa n'amatsiko yo kumureba neza. Kalira nawe agatinya kumubwira ngo amuhe amata, kandi abona ashonje. Yaribwiraga ati, naturuka ye kubwira umwana w'umwami ngwino nguhe amata, kandi ntari umuntu uzwi. Uko Rujugira yifuza kubona Kalira, ni nako Kalira yifuzaga gufungurira Rujugira, uko yabonaga ko akeneye kurya n'icyo kunywa. Nuko bakomeza gutyo, bose bagisha imitima inama y'icyo bashobora gukora kugira ngo bombi bagere ku cyo bifuza. Bitinze Rujugira aramubwira ati, ndashaka kugusezeraho kandi nagushimiye cyane kuko wanyakiriye neza ukanganiriza singira irungu. Ariko kandi niyemeje kuguha ibihembo bikomeye. Maze rero nkaba ngusabye ko wanyereka nkakureba kandi ukambwira n'izina ryawe n'iry'umugabo wawe, nkagenda amenye wangiriye neza uwo ari we. Ati kandi n'uwo nzaguhera ibihembo nkazamubwira uwo byikiriza. Kalira aramusubiza ati, ibyo utsabye byose ndabigukorera, ariko nanjye icyo ngusaba unyemerere ikindi.
Rujugira arabyemera. Kalira akenyera uruhu rwe amusanga mu muryango. Undi arahaguruka bararamukanya. Rujugira aramukomeza. Kalira yashaka kumwiyaka ngo asubire mu kirambi, undi akanga. Ati guma aha tuganire turebana, kandi wanga ukajya mu kirambi turahajyana. Kalira bimushobeye aremera guma mu muryango. Noneho Rujugira arakunda amwitegereza neza, aramubenguka. Kalira abonye ko umwana w'umwami yamukunze aramubwira ati dore ibyo wanegetse nabyemeye, none nawe ndagusaba unyemerere nguhe amata kuko nta nzoga mfite. Nusanga ari mabi uyareke, kandi ninyaguhera mu kitoze nabwo ntuyanywe. Rujugira kuko yari yamukunze aramwemerera. Kalira aragenda asuka amata aramuhamagara, undi amusanga mu kirambi arayakira kugira ngo yereke Kalira ko yamukunze. Aramubwira ati ngwino dusangire nkwereke ko ari nta gasuzuguro ngo ufitiye. Kalira aramwemerera barasangira. Barangije kunywa Rujugira arasohoka ahamagara abagaragu be 3 abatuma ku batware 3 begeranye naho Kalira ari ngo bamwoherereze ingobyi n'abahetsi bo kumuheka kuko arwariye mu nzira. Abantu baragenda bavuga ubutumwa. Abahetsi barashakwa baraboneka babohereza hamwe n'ingobyi. Bakiri mu nzira abagabo ba Kalira bakukira inka. Bageze hasi iwabo babona agaharuro kabo kuzuye abantu. Baza bikandagira bibaza icyahabaye. Bahageze bababwira ko bari kumwe na Rujugira. Bajya mu rugo batura amazi bakukanye imbere y'umuryango, binjira mu nzu baramukanya na Rujugira. Baratambuka basuhuza Kalira. Ubwo abahetsi babasesekaye mu rugo n'ingobyi. Rujugira arababwira ati nimukure imijisho mu ngobyi witambukane mushyiremo umuntu musanga mu kirambi mumuheke tugende izuba rimaze guhomba. Kalira n'umugabo we n'umwana w'umugabo babyumvise barikanga bagwa mu kantu. Ubwo abahetsi batambukana ingobyi bashyiramo Kalira. Abagabo be bagize ngo baratera amahane barabafata. Kalira baramuheka ariko agenda afite agahinda n'amarira menshi, ababajwe nuko ataye abagabo be mu rujijo. Rujugira abonye ingobyi ya Kalira imaze kurenga abwira abagabo bati ndabaye nk'iminani ibiri n'umusozi maze mu butureho mwishakira abandi bagore, naho uriya we ndamubatwaye. Abahungu baranga bihuta bajya ku ijuru rya Kamonyi kuregera umwami Mazimpaka. Nuko Rujugira ajyana Kalira amugejeje we atumira bene se n'inshuti ze ngo bamutahire ubukwe, ngo bamuzanire inzoga zo kumutwerera. Abantu benshi barashika, abagore, abakobwa n'abasore n'abana. Byose bimaze kwegerana Rujugira ababwira icyo yabatumiriye. Ati uyu munsi nabonye umugeni unteye ubwuzu mu mutima, none nabatumiriye kumbera abakwe ngo twishimane. Abatekerereza uko yamwambuye umugabo we, kandi uwo mugabo akaba yagiye kumurega ibwami. Igitaramo kiratangira. Abagore n'abakobwa basanga Kalira, abagabo bato n'abakuru bateranira imbere hamwe na Rujugira. Ijoro bararikesha barabyukurutsa. Ibirori birangiye abataha barataha. Rujugira asigarana n'umugore we Kalira. Ubukwe butaha butyo. Bimaze iminsi haza intumwa y'umwami Mazimpaka ngo Rujugira naze yitaba ibwami. Nuko Rujugira arahaguruka ajya kwitaba se. Agezeyo se aramutonganya kuko yagize urugomo, akambura umuntu umugore we. Rujugira abaza se ati mbese nicyo mwantumirizaga? Undi ati nta kindi, subiza umunyarwanda umugore we. Rujugira aratakamba ataho kumurekura, ahubwo mumushyingire umugeni mwari mwarangeneye, ariko mundekere uwo musumbakazi. Ati kandi uwo mugabo namuhaye inka 16 zo kumuriha izo yakoye arazanga. Mazimpaka abaza umuhungu ati ntiwakwemera ko ngushyingira undi mugeni wishakiye mu bari mu rugo rwanjye cyangwa ahandi waba umuzi kaguha n'inka n'imisozi, bikaba ingurane z'uwo mugore wawe Rujugira yatwaye? Umuhungu ati nyagasani ibyo byose mubireke, ariko munsubize umugore wanjye. Mazimpaka atangira kwibaza uko uwo mugore wabaye ikotanira asa. Aramutumiza. Rujugira aramurimbisha baramuheka ibwami. Mazimpaka mubonye asanga ni mwiza cyane wese. Nawe aramubenguka cyane. Ati uyu mujyana ku uyu mwami mwese ndamubaza. Umugabo wa mbere wa Kalira abwira Mazimpaka ati umugenda mutanze, ariko ni muntegeke uko mbaye.
umwami Mazimpaka ati n'ubundi narakubwiye ko ngwa inka n'imisozi kagushyingira abo rewe wanga. Undi ati noneho ndabyemeye. Bamuhaye ibyo bamusezeranyije areguka. Ariko na Rujugira ntiyatahana Kalira, asigaranwa na Mazimpaka. Umuhungu we bibonye atyo ubwo yanga kurya, yanga kunywa, ananirwa gusinzira kubera kwibuka Kalira bamwambuye amanzaganya. Abantu bakuru babibonye barikora bajya ibwami, babuza umwami Mazimpaka icyamuteye kwambura umwana kandi kizira. Bati kuki uwo mugore utamusubije uwamurongoye kandi ntumurekere Rujugira, ahubwo ukamwitwarira. None umuhungu wa Rujugira akaba agiye kwicwa n'agahinda. Umwami Mazimpaka ati nanze kubatera ishyari mu banyaga bombi. Bati none se kumwe wamuhaye umusozi ukamuha inka n'umugeni bikaba indishyi, undi we abaye ate? Bati wihemukira umwana, musubiza umugore yironke. Nuko umwami Mazimpaka abuze uko abigira, aremera yohereza Kalira kwa Rujugira ndetse n'abakwe n'ibishyingiranwa byinshi. Ariko akajya amara iminsi akajya guhakwa na sebukwe kuko yari yarabitegetse Rujugira. Gusa yagenda ntazi ubusa, akazana inka nyinshi ndetse bituma Rujugira atona kuri se cyane, aragwa Karinga ngo azaba ari we umwami w'u Rwanda. Ubwo Kalira bamwita Rwabami kuko yashatswe na Mazimpaka ari umwami kandi n'umugabo we Rujugira akaragwa ubwami. Ubwo rero yabaye umugore w'abami babiri. Yarakunzwe cyane aruta abakeba be bose. Abyarana na Rujugira umuhungu witwa Sharangabo, sekuruza w'Abasharangabo, ndetse babyarana n'umukobwa. Aho rero Rujugira amariye kumukukana no kuragwa ubwami, ifuha rya se Mazimpaka rituma acika mu Rwanda atarima ingoma. Yamuhunze amaze kumwicira imfizi, atinya ko yamukurikiza undi muhungu we witwaga Musigwa. Uwe kurijeho igisigo cyitwa singikunda ukundi, nkunda ibyo nkunze n'ibinkundire, aho kunkunda birankuka. Ukunda ikitagukunda ni nk'imvura igwa mu ishyamba. Ese ngo byaba byaragenze gute kugira ngo Rujugira yice imfizi ya se? Ubwo muri iyo minsi Rujugira yatimukiye mu rugo rwa se, asohotse imfizi ya Mazimpaka yarugamo ihagarara ku muryango imubuza kugenda. Abuze uko abigenza ayiteye icumu kugira ngo imubise agende. Hato Mazimpaka atamusanga aho akamugira nka Musigwa. Amaze kuyigusha ajya kubwira Kalira ibyagagize. Ati none rero ibyiza ndumva ari ugucika. Nuko Kalira akora ku mwana wabo Sharangabo na gashiki ke. Ashaka inzoga mu gacuma n'itabi n'inkono idakwikiye n'umuyaga udasohoye. Ashyira mu gaseke akorera umugaragu wabo Ndabaramiye. Bashyira nzira. Bageze mu bihembe bya Rugarika, Rujugira ati mfite inyota. Umugore aramuseka ati ko tutazi aho amazi ari muri iri shyamba, urabona turi bubigenze gute? Avana inzoga mu gaseke aramuha. Rujugira arasoma ariruhutsa. Ati wampa n'agatabi. Kalira akora mu gaseke azana itabi aramuha. Rujugira ati ko nta nkono y'itabi mfite. Kalira azana ya yindi idakwikiye n'umuheha udasohoye. Rujugira ati uyu muheha udasohoye twawunywesha dute? Kalira azana icyuma gica inzara, barawubaza, baracana. Bamaze kuruhuka bakomeza urugendo berekeza i Bugesera n'Igisaka. Bikize kera iby'imihango y'ibwami byo kwimika uzasimbura Mazimpaka birabyuka. Bimika Karemera Rwaka. Iryo zina rya Karemera si yo mu mazina ya cyami y'u Rwanda. Ni Ruganzu Ndori warivanye Karagwe ka Bahinda ku ngoma y'umwami wabo Karemera Ndagara ya Ruhinda, amushimira ko yamuhishe akamurera akamukuza. Undi amusezeranya ko azamushimira iyo neza ashyira izina rye mu y'ubwami bw'u Rwanda. Karemera Rwaka amaze kugera ku ngoma arahuma. Rubanda bati ni ingoma imurashe ko atari we wayirazwe. Basubira mu bwiru bemeza ko Rujugira agomba kugarukira ingoma. Bohereza abantu bo kumugarura, bamukozeho araricurika. Ati Mazimpaka yishe Musigwa azi ko ganiriye n'umugore we, none ngiye wamwiciye imfizi namuhonoka nte? Bajya inama yo kwiba Kalira kugira ngo niba mugeze i Rwanda azaba ari we ugarura umugabo we. Baragenda biba umwana we Sharangabo n'umugaragu wabo Ndabaramiye. Biba na Kalira nyine babagarura mu Rwanda. Rujugira asigara ishyanga wenyine. Kalira ageze ku Kamonyi arwara ibinyoro. Bamwubakira ku kivumu cya Mpushi, aba ari rwo abirwariramo. Ubwo hitwa Impushi kubera ibihushi by'ibinyoro.
abikirutse agaruka ku Kamonyi, bamubwira kose imibavu myiza akayohereza Rujugira amutashye. Abigira atyo ayiha Ndabaramiye arayijyana. Mwiramukanya Ndabaramiye anukiriza Rujugira ya mibavu. Rujugira ati iyi nyoso ni ya Kalira si yundi. Ndabaramiye ati enda twigire hirya nkubwire ubutumwa bwe. Rujugira akaba yabuguzaga ahagurukana ubusoro mu ntoki. Ndabaramiye akagenda amushukashuka. Barinda bagera ku cyambu cya Busoro, niko hiswe kuvuga, munsi ya Mugina wa Jenda na Kabugondo. Bahagera Rujugira amaze gukenga ibyo Ndabaramiye amushakira, yiyumvira amarenga y'umugore we. Ubusoro bujugunya mu ruzi, agaruka i Rwanda rwa Kamonyi yima ingoma ya se na sekuru yitwa Cyilima Rujugira. Ubwo ariko akijya kwima ingoma, umugore we Kalira abiwe baramumwesheje bamuhuraza arapfa, ubwo atashoboraga gusubirana n'umugabo we kandi baracikanye. Rujugira rero yumvishe uko Kalira yapfuye, niko kuvuga ijambo ry'umubabaro ati ntabyera ngo de, iyo nima Karinga ndi kumwe na Kalira. Yashaka kuvuga ko abonye ikuzo ry'u Rwanda ariko ntabyishimanemo na Kalira yari yariziritseho, bakanaruhanira ishyanga. Kuri Rujugira amahirwe yivanze n'inkuru n'amarira, nicyo cyatumye avuga ngo ntabyera ngo de, ntawe utunganirwa na byose, kutera ngo de, gucagasa impundu z'amahirwe. Aha niho dusoreje ibisobanuro n'inkomoko y'umugani ntabyera ngo de. Niba ukunze ibi bisobanuro kora kuri like bitwereke, niba utakora subscribe kuri channel kora subscribe, kugira ngo tuzagicikwa n'ibiganiro binyura kuri channel bivuga ku mateka y'u Rwanda, imigani, ibisakuzo, insigamigani n'ibindi biganiro byose bivuga ku muco nyarwanda. Naho butaha, bye bye.